cameraman twavuganye ariko sikabisa yambiye ko akiri mu nzara imaraza twisubire mu rugo oya mubyeyi mubyeyi ni social uraza kumagarikana ngo oya mubyeyi ubu ngubu ni sangara muri soso nyikamera ko byifotorera what zareko tu araje ahubwo nasabaga ngo tuse tugira vuba vuba tuve hano dira amasaha yagiye nta mugabo ufite ubu ese papa ubu ni umutware wanjye ari imbwa umutware ngiye nkabiki hagatwara imbeba mu menyo kugisa gusa kandi turango turashaka ngo twinjoyinge ibiri bize kumara igihe kirekire uri murabara gutana umukobwa wanjye ugahita ujya kumusambanya ariko mubyeyi ntago ari ugusambana ngiye narongoye harongora abagabo ntago rongo ni soresore kwasa hani isuru aho ngaho uragaramye utegereje umukobwa wanjye ngo azaryame azaryame usibye ziriya ntwaro zancituye biri bifate nka credit kuko n'ubundi nashyiramo nzaza ntwara umukobwa wanjye kundiba se urukumbaza iki wala no costume gusa busu mukameraman ari he ari he ngiye mukameraman twavuganye yambiye ko ari mu nzira za nuko nange yanengushye ariko ari mu nzira za vuga akwamburanye iki wamburanye iki ngiye eh what yuzu karya mu rwanda rwanyu nago ari gusinzira none ngo wari umugabo cyarwa barateretse aho ngaho ni iki nta kintu bafata nuko wabona gucyo gusa na swing na Nyankare nyankare. Hari kimana igira amaboko buryo ntakuritagukura. Ingorofani yindwe indege uyu musaze yegukanye umukobwa. Eh. Ibi bintu birarenze. Ibi n'amateka n'amateka ibintu byagakwiye kujya mu gitabo akabyandika. Muze. Kuratana. Ndagufotorera ubuntu. Kufite umushiya wegukanye umukobwa mwiza. Ntutanze umuhungu wawe kurongora. Ntutanze ko muze yari mu kazi. Kuva kera abasaza babaga bari mu kazi. Eh, fotografi ni kazima cyangwa ubwo ngwaga. Ngendi muzima. None se niba ugeze ku kintu runaka, ikintu kigezeho, ukaba uri umuntu w'umusaza gute. Ukaba utanze igisore cyawe ntikigiki kurongora. Ubu se ni gute ntagushimira? Ntute ntagushimira. Reka gushima ni umuco w'abanyarwanda, ni umuco mwiza. Muze. Sukukubaho uka bindi ariko njyewe ndagushimiye. N'amaguru yanjye yombi ndagushimiye. N'ubwenge mfite ubwenge bwose, ibintu byose nize. Ndagushimiye muze. Uyu mwana wawe nimbwa. Simvuze ko yego birumvikana cyabya yimbwa nyine naho rabya ariko simvuze kuri iyo simvuze kuri imbwa ariko umwana wawe nimbwa pe musore wawe nta kintu ufite muko azagufata neza wenda nyine shaka ko ari ya masegonda abiri nayo bishobora kugenda gutya ariko muko nkwishije ko uyu musaza ngiye namubonye si ikirara si iki ariko urabona ko utu nubwo ari utwa makiyamba nubwo ari utuntu twa makiyamba ariko ibyo aribyo byose uyu musaza namubonye hanyuma uyu musore rero mbere yuko dutangiye n'akazi kanzanye reka tujye tunagirana inama sibyo muze wenda nawe uraza kumva ibitekerezo byawe niko musore ni gute wifata papa akagutara kurongo eh ese umwana yarakwanisha ntabwo uri mu kazi pe ntabwo uri mu kazi ni gute uyu mwana gucaho muri mu rungano nyine rwari icyakuburanye cyangwa ashobora zitana izifata ariko hari ikintu yakuburanye byanga uyu musaza akamugutanga akamugutwara pepe oya ibi birimo ikibazo cyangwa se ugasanga agatwe k'uyu musaza harimo uburozi Guitane wajucuwe Guitane mbifotore Akumuze Muze Nibyo wanzanyemo Muze nturwane Muze nturwane Muze nturwane Muze nturwane Muze nturwane Muze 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 Ako yuga fotozi ni muzima cyangwa ubwo nkubwo mibera buri ni ibitarabo rya ngenda bwirira. Ako nje abantu ubundi niwe twavuganye. Ibi bintu warabimbwe? Gafotozi rega nayo wakererewe we. Nta kibazo twigende. Ubwo muzehe turatangira kuri muzehe n'umugeni atsindi. Sawa. Gafotozi rega nago papa ari warongoye ni nje warongoye. Eh, ni warongoye. Nta yobere kwimpamvu. Muzehe rukukuri. Ese mwana, ewe se mwana yaba mukuye. Nibyo rata, nari nabyibajije ko. Muzese yakora, nta mutungo afite n'ubwana. Kandi se barabugurisha. Wapi? Byari byo byose ni wowe. Ubwo turatangira sebukwe n'umukwe. Turatangira kuri sebukwe n'umukwe. Mugirane muze, nurakara amafoto nabwo mfotora. Nawe njya mfotora abantu barakebze. Njye nkubwiza ukuri dore ngiyi kamera yanjye yarampenze, nayo iguka byifotorera. Ugomba gusekamo gake muze, sibyo? Ugomba gusekamo gake, ufite ubwanwa bwiza, ugomba gusekamo gake, sibyo? Sebukwe n'umukwe bajya hariya.
bajariya eh ze tugezeyo na nakabaraga su akayongo Zeseka Seka nukuri usigaje iminsi mike ishime mu minsi mike usigaje Uzarenza iki cyumweru se Ese nubabara ubwo bizaba bimaze iki Seka muze seka Oya ya ya So baba umuntu w'igikara gutyo umusaza w'igikara Oya ya ya Oya Eh Izo igeze mu 1600 What Still igikara bagusize ibiki muze sorry Ya. What? Muze iki gikara cyawe ni country juice. Twimuke ture ko nafotora amafoto meza cyeye. Mutaza kubyica sibyo? Twimuke gutse. Muduha kanyo gato. Ze. Kwagiye? Ehe twagiye. Ah, uretse gato. Muze. Ntago nakomeza kugufotora ko ikigaragara umutima wawe uri guterera mu mutwe. Ubuzima bwawe buri mu marembe. Umva nkubwire wagasamuzuri. Amafoto uri bumfotore ngaza ndi mubi ntago tuzayishyura. Ntago. Ntacyo turabyumvikana ku kindi gice. Mwemwegeye haze umugeni na musazaho. Uzegenda uragaruka mu ifoto y'umuryango wose. Si ukwifotoza ushaka. Akurikiraho umugeni na musazaho. Mwegere imbere vava. Tunyaruke. Igihe kiba ari gitoya. Ako sirinda karaga fotografi bazanye mane karikora mana cyose kandi ni ibiki byo kwikora gahumva neza na ry'Imana y'ubukuntu kameze uskwajya kameze nk'ibishuka by'ibirayi ako wajye bihakabanga koko gahumva na uskwajya ngo nafite square root kimwe cyakabiri mu mutwe wawe birambabaza cyane uskwajya ngo ufite amaturo ashabira mu mutwe sha agarara neza twifotoza ibyo ngiye tuzabisubiramo y'ubukuntu meze neza bien piqué bien organisé bien extase bien magnifique still right now I mean what Muve mu magambo mwifotoze se nyine. Cyamba kuronkira abandi. Mwifotoze. Wagiye umugeni? Sawa. Winyigana, nijye uri gufotora ukifotoza. Winyigana. Gumanwe nyamune, gumanwe. Akanyuma. Sawa, noneho wowe ugiye kuvaho. Akurikiye abavandimwe b'umuhungu mwegere imbere twihutishe tugiye kumwe abavandimwe urumuvandimwe w'umuhungu yes urumuvandimwe w'umuhungu wowe urabeshya waje mu bavumbye umuhungu kari nzo ukaburi igikara okay nari twigende sawa muragaruka mugende haza abandi nta yindi imwe wayishuye wenda ngo mwangarukane akurikiyeho abantu bo mu muryango w'umukobwa nakegera imbere aha sawa tegure Mbega imyotsi! Imyotsi turi kubona hano nyoko atetse? Ninde uri kunywera itabi hano? Sikia jama. Niba nta tabi muri kunywa rero. Umwotsi uri guturuka mu mutwe wa muze. Iyo ni roho iri kwigendera. What? Sigaje izuba rimwe. Me! Cyangwa ni kiriya cyashyizeho ibifime. Uri guhisha iki? Sawa. Dukomeze. Smile! Sawa kabisa, hanyuma ubwo ngubwo nyakwigendera muzehe n'ikirara cye pembeni mwebwe haza baduteranyirije hano muzehe byarangiye amafoto nayo ngayo itahanye nayo ngayo ntakundi yakegera imbere y'umusore
Hano rero ikintu chaka ko muhura mwembe ni ikigiki. Sibyo? Mugerageze mu byoshye amafoto. Sibyo? Ndabona munagizwe. Ndabona mu muri nabantu basobanutse kabisa. Sibyo? Mugerageze mu byoshye amafoto kugira ngo uyu mutsi muzawibwe. Muzawibwe kabisa. Twagiye. Sawa. Aho ngaho ni sawa kabisa. Kwagiye. Aha. Sawa. Dusubiremo kandi. Akandi. Oh, aka kanari nagatekereje. Njya kubwira ndabyuka nakwanjiye muri message. Kwagiye. Sawa, ni fresh kabisa. Kwagiye. Musubiremo. Ya. Hano harimo uburaya. Gutya ni sawa. Bazanca mu itorero. Suzi ko aya mafoto abayenze izina ryanjye se bazanca. Kwagiye. Aho ni sawa kabisa, ni sawa. Kanda. Twagiye. Uretse ka. Ugiye kumutera. Kombi menye. Tuba tubizi. Twagiye. Aha. What? Sawa, ni sawa. Mure yara cheese. Sawa kabisa. Kandi kamwe. Kandi kamwe gutyo. Sawa. Nuno harakano. Bahinde bajye bakora. Usa nkaho yaryamye. Asa nkaho yaryamye. Gutyo kabisa. Ndi kubabona neza ngo dafite. Ndabafite. Sawa, nimundebe nakaga. Tuba tuza mangre. Sawa kabisa. Bravo. Angwa ni sawa. Kaciremo nono yose, inkweto zaranabahenze. Kaciremo yose. Twagiye, gutyo ni sawa. Sawa. Bravo. Ho, akandi kantu kamwe gasigaye. Nakahe n'ugutwikurura wowe. Ugiye gutwikurura gake ngiye nafata udufoto n'aka video. Twagiye. Hano tu nuko kwitondera. Twagiye. Gake. Twikurura gake. Aho subiraye muze. Wakamujyanye. Ariko z'ikinyendara ngo ni gafotoze.